inshuti bakundwa ndongera kubaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, kandi ndabifuriza kugira isabato nziza. Ngarutse kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana, nk'uko tumaze iminsi turi gusasira ibi byigwa twatangiye byerekeye n'ubutumwa bw'abamarayika batatu, aribwo butumwa buheruka, umuburo ugomba guhabwa isi, ndetse umuburo nabo ukaba ufite icyo ubwira itorero kugira ngo rishobore guhagarara mu nshingano zaryo. Nashatse kugira ngo aka kanya turebere hamwe neza icyo dushobora kuba twumva iyo bavuze itorero, kuko nasanze hari igihe biwurukije kuri bamwe, bityo bigatuma badashobora gufata neza ibihamya Imana iba yabahaye kugira ngo babashe kubikoresha mu mwanya wabyo. Nibwo rero muri aka kanya nshatse kugira ngo dufate akanya ko kugira ngo tubitekerezeho, noneho tuzabone no kuzafata wa mwanzuro ukenewe wo kumenya uruhare tugomba guhagararamo, kuko ari kenshi rimwe bitera urujijo. Mbere y'uko rero dutangira, ndagira ngo mbasabe dufate akanya tubaze twihira amaboko y'Imana kugira ngo abamarayika batube hafi, batuyobore, batufashe gusobanukirwa no kumva ubutumwa Imana iduhamagarira. Nuko rero mureke ngo duce bugufi imbere y'Imana yacu dusenge kugira dutangire. Data twese, Mana yacu ukiranuka, turagushima mwami Imana yacu kubw'urukundo n'impuhwe tugirira, turagushima kubw'uyu mwanya utugenera, turagushimira kubw'amagambo meza uhora utwibutsa, utwigisha, uduhumuriza, ndetse ukadufasha gushikama mu byandimo byera wadushinze. Ndagusaba kugira ngo data aka kanya ubwo tugiye kuganira, kugira ngo turusheho gusobanukirwa itorero iryo ari ryo, uburyo duhamagara, ndakwinginga kugira ngo data bene data batatane mu mpande z'iyi si, abakurikira iki byigwa nabo mwami bagumye kubonera imigisha kuri wowe, ari wowe basanga kandi ubasobanurire. Ngwino tweze kandi utuyobore, ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo tugusaba tukwinginga, amen. Nuko rero twihuse kuko amasaha nayo ntabwo aba ari kwihuta, natwe tugerageza kwihuta kugira ngo dufashe gusobanukirwa aho tugeze. Muri iki gahunda muzi ko turi kureba twari twize ikigo cy'abamarayika batatu, nicyo twagiye tuganaho cyane, ariko tugiye dutangiza ubutumwa bw'amarayika wa mbere, dusanga ko byaba ari ngombwa ko twasobanukirwa neza ubutumwa bwari buri kwangwa. Twabonye ubutumwa bwa Daniyeli n'ibyahishuwe biri kuri karita y'U843. buriya buhanuzi bukaba bwaragiye butwereka ingingo zikomeye, ndetse zatushobora kuba zitwereka aho tugana. Mu byigwa dukwiza ubushize ubwo duheruka kureba, twari twabonye iby'akarengane kahagurutse. Ako karengane kakaba nta ari ugusohora k'ubuhanuzi bw'uko bwari bwaravuzwe n'umuhanuzi Daniyeli muri ya myaka 600 mbere y'ivuka rya Kristo. Ubwo ni ukuvuga ko icyo gihe Kristo icyo gihe Daniyeli abyerekwa tweretswe biriya by'agahembe gatoya. Agahembe gatoya kagomba kuzagera ubwo katera ubuyobe, ndetse muri icyo gihe cy'ubuyobe ariko tukabona ko hari abazahagarara mu kuri. Abo bazahagarara mu kuri, ijambo ry'Imana ryo ryatubwiraga ko abahagaze mu kuri n'ubundi bagomba kurenganywa, ndetse n'ibyo Kristo yabwiye intumwa ze azereka ko bagiye kuzanyura mu gihe cy'akarengane. Bityo rero akarengane kaje kasanga koko hari abashikamye. Noneho urugero twabonye kuri itorero rya mbere, itorero ry'intumwa, hari uburyo ryari rishikamye kandi rishingira ku byanditswe byera. Iryo torero rero tukabona ko n'ubundi ubwo Kristo agiye kugaruka, azagaruka aje kureba iki? Azagaruka aje kureba itorero rye. Iryo torero rizagaruka asanga muri gihe cya nyuma, tubona ko ari itorero nyine rizaba rihagaze nk'uko intumwa zari zihagaze mu gihe cyaryo. Twabonye ko nanone muri kiriya gihe intumwa zari zihagaze ku isi, ntabwo ikinyoma cyari gifite kuba cyakwinjira, kuko bari bahagaze kuko bafite gushikama. Ibyo bikaba bitwereka ko n'ubundi n'abazaba bari muri iki gihe cya nyuma nabo bazaba bagize bate?
bazaba ari abantu bahagaze bashikamye, ni ku buryo bazatuma bazaba bagomba guhangana n'ibinyoma, nk'uko twabonye yuko ako gahembe gatoya mu byo kazakora, twabonye muri Daniyeli igice cyaho cya 8 ku murongo wa 9 ko ngo kazarwanya ukuri, kazasiribanga ibyera by'Imana. Ndetse tubona ko no kuri igice cya 7 umurongo wa 25 ohera ku murongo wa 21 kugera ku 25 twabonye ko nyine kazagerageza kurwanya ibyera by'Imana, ariko ubwo no kuvuga ko abazaba bahagarara mu mucyo, kuko n'undi hari impamvu bizabaye muri icyo gihe cya nyuma, ariko Imana ngo ikaba ikeneye abagabo bazahagarara ukuri. Abazahagarara ukuri bazabahagaze bate? Bazabahagaze nka ko twabibonye ziriya ntumwa babaye mu gihe intumwa za Kristo, ndetse n'itorero ryakurikiyeho, abantu bo bari bagifite imbaraga, bagihagaze mu mbaraga, bagifite ukwera kw'itorero, abo ngabo nibo bazahagarara mu ntamu mu gihe cya nyuma. Aha rero biraduha gutekereza none no gusobanukirwa ngo iryo torero, iyo bavuga itorero, ku ngubu Satani noneho yateye urujijo, akazana uburyo bwinshi, ku buryo abantu noneho bashobora kuba badashobora guhagarara ngo basobanukirwe n'itorero aho rijya ryo. Aha nashatse kugira ngo tugerageze gutekereza neza, turebe tuvuge ngo iyo bavuze itorero baba bavuga iki. Mbese iyo bavuze itorero twe twumva iki? Ibi ngibi biradufasha guhitamo, kugira amahitamo nyayo, no kuvuga ngo dore ko ibyo duhisemo ni ibi ngibi. Itorero turasobanukiwe neza, kuko ubu ngubu hari amadini menshi cyane yadutse. Ayo madini akaba afite inyigisho agenderaho, ndetse akaba afite n'ahantu asengera, niho twakwita ngo ku nsengero zabo. Naho ugasanga habaye ikibazo cyo kugira ngo abantu bashobora kuba bagira uguhitamo ngo bavuge bati turi mu itorero cyangwa se turi mu idini. Tugiye noneho bagasanga baracanganyikiwe cyane, bagasanga noneho ya mazu basengeramo twakwita insengero, aho bahurira bakavuga ko ngo ni itorero ryacu, riri ni itorero ryacu. Ariko byanditswe mbese niko bivuze, cyangwa uko ijambo ry'Imana riri? Aha nshatse kugira ngo icyo kintu turusheho kugisobanukirwa. Ndibwira ko yenda bitewe yenda n'imyumvire ya bamwe, yenda bishobora kuba dushobora kuva kuri iki kigo tutabisobanukiwe neza twese, ariko nibura haboneke umwanya wo kubitekerezaho, ndetse abantu bafata umwanya wo kubibaririza, barebe niba koko ibyo tubwirwa nk'itorero ari byo. Mbese Kristo yavuga ngo azagaruka aje kureba itorero rye, twongere twibaze turebe tuti mbese ni iri dini ndimo, bamwe bavuga ngo ni iri dini rifite imyizerere imeze gutya, ni ibisi. Kandi twibuka ko twabonye mu Efeso igice cya 4:5 twabonye ko hariho ukwizera kumwe, hariho umwami umwe, hariho ukwizera kumwe, hariho itorero rimwe, hariho Imana imwe, hariho umubatizo umwe. Ntabwo twagombye gucanyikirwa kundi, ahubwo twagombye kwibaza tuti duhagaze hehe. Muruka rero tudatinze twihutire kureba neza uko ibyo duhamagarirwa, turebe neza aho duhagaze, twumve neza niba koko ibyo tubwirwa ari byo duhagazemo. Hari ibyo tubwirwa, turebe niba ari byo duhagazemo. Ntabwo narimbaye inkozi ifishi itariyo, ahubwo yo tugomba kureba ni ifishi iri mu Kinyarwanda, ko tubiga mu Kinyarwanda ibyo ni iyi ngiyi yo kuvuga ngo reka tuyigereho. Bari kuduha ikintu cyo kuvuga ngo cyo guhitamo, hitamo itorero cyangwa se urusengero. Impamvu nshaka gutsinagira ibintu none nagira ngo nyine, kuko abenshi tukiri abana batoya cyane, hari ahantu ababyeyi bacu batujyanaga bakatubwira ngo tugiye hehe, tugiye ku rusengero. Nibyo twabaga tujya ahantu basengera, ariko noneho tukongera tukabifata nk'aho nanone ariho nanone bakavuga ngo ni ku itorero ryacu. Ibyo noneho bikaba hari ikintu gishobora kuducangagikira mu buryo bwo guhitamo. Nizo mpamvu nshaka kugira ngo bidusobanukirwe, noneho dushobora guhitamo, uhitamo itorero cyangwa urusengero.
muri bwa butumwa bwa marayika wa mbere mwubaha Imana muyihimbaza ko igihe cyo gucira abantu urubanza gisohoye. Ndibagira ngo mbibutse wa mwanzuro tugomba gufata nyuma ya buriya butumwa bwa marayika wa mbere, yuko nanone tuba tugomba guhitamo tukarisobanukirwa niba turi mu itorero nyakuri cyangwa se niba turi mu nsengero, turi mu madini. Ayo madini afite imyizerere itandukanye. Iyo myizerere ikaba idahuye n'iki? Ikaba idahuye na kwa kwizera twahawe rimwe, nk'uko tubibona muri Yuda ku murongo wa 3. Ukwizera twahawe rimwe, uko kwizera twari twabonye ko uko kwizera ari kwa kundi kwatanzwe mu gihe cya kera cyane, mu gihe cya mbere, mu gihe twavuga cya Adamu yari bakiri muri Edeni. Mureke rero turebye neza, turebe nyine iki kigwa, turebe neza, tuvuge tuti hitamo itorero cyangwa urusengero cyangwa se idini. Nicyo kigwa, niwo musingi ibyo dushaka kureba. Nibwira ko tugomba kuva aha ngaha twamaze gusobanukirwa aho duhagaze. Mbere ariko kugira ngo ndibwira ko kuva aho twatangire turi kwiga ntabwo twagiye dutera cyangwa se uburyo twagiye tubona, ngira ngo abantu bose bagiye babona ahantu bagiye yenda bavuga ati koko turahana aho turabona twarahabaye urujijo kuko aha twari twaribeshye, kuko wenda dushaka kugaruka mu nzira. Ndibwira ko abari mu bagatulika bafite inyigisho z'i Roma, abo ngabo mu buryo twereka tumaze iminsi twiga, ndagira ngo bo rwose muri iyi minsi ibigo bya nyuma biheruka, ndagira ngo bamaze kubona neza, babona ko kuko ntabwo byari bishite, kuko ahubwo ubuhanuzi busa nk'aho buri kubasorera. Buriya buhanuzi bwarebanaga na Daniel igice cya 7 kuri igice by'agahembe gatoya. Twabonye ko zira nyigisho zigenda zerekeza ku buryo ubupapa bwagiye bwigisha. Ariko none nyuma yaho nanone tukabona ko abapolo bahagurutse nabo, ariko ubushe twumva ko twabonye yuko banze buriya butumwa burebana buriya iriya karite y'U-143. Abo ngabo babwanze nabo, murabona ko nabo bagombye kuvuga bati hari ahantu hari ikibazo. Kandi no twibuka ko ngo abari bemeye ubutumwa bwerekeye n'iriya karite y'U-143, ariho hari ubuhanuzi bwa Daniyeli, hariho n'ubuhanuzi bw'ibyahishuwe. Ubwo abo ngabo bari mu mucyo, bari mu uwo mucyo, nabo bagombye kureba niba barihagaze nk'itorero cyangwa se niba barabaye idini. Kuko ibyanditswe biratubwira ngo twabigizeho ubushize, tubona ko ngo impamvu nta karengane kariho ubu ngubu nuko abagombye kuba bahagaze mu kuri nabo batakiguhagaze nk'uko bikwiriye, naho ubundi bakarengane kagira gate kaba karagiye karaje. Aha ngaha nizo mpamvu nshatse kugira ngo iki kigo gitsindagire, kuko abandi yenda mushaka kuba mubona aho mwagiye muba, ariko noneho ibi ngibi nshatse kugira ngo turebere hamwe ni ibirebana cyane cyane n'itorero twavuga ryahawe inshingano yo gutanga umuburo uheruka. Bariya basobanukiwe n'ubutumwa bw'abamarayika batatu. Buriya butumwa bw'abamarayika batatu twibukiranye neza yuko twabonye ko ari bwo butumwa buheruka, buriya butumwa bwiza bwahawe Adamu na Eva, kubera icyo ari bwo buheruka. Twibuka ko ubwo ari bwo butubwira ibyerekeye n'igihe cya nyuma cyerekeye n'urubanza. Nyuma y'urubanza bigenda bite? Haza iki? Haza ubwo muri icyo gihe cy'urubanza haza uko Kristo aragaruka. Iryo torero rya nyuma niryo rigomba ko ryahawe umucyo, ryashoboye gusobanukirwa. Ubwo ni ukuvuga ngo ni ba bandi bari bemeye ubutumwa bw'amarayika wa mbere batera intambwe n'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri. Abo ngabo nibo nanone bagira bate, mwibuke ibyo twize twabonye byerekeranye n'umucyo w'ubugorozi. Habaho ubutumwa bw'amarayika wa mbere n'ubutumwa bw'amarayika wa kabiri,
noneho ubwo nyuma y'ubutumwa bwa marayika wa kabiri abo ngabo babaye abatwara mucyo. Uwo mucyo nta wundi baba bamaze kugera ku rugero, uwo mucyo wundi bagomba gutwara nta wundi ni uko bagomba kugira bate, bagomba kubwiriza ubutumwa bwa marayika wa gatatu. ariko twabonye yuko nanone iyo dusomye neza ubwo bahabwa uwo mucyo wo gukora uwo murimo wanyu uheruka, Imana birababwira ngo ni akazuyazi. ntabwo bameze kandi nta nubwo bakonje ngo bigire inzira, ahubwo ni akazuyazi. Ntabwo bahakanye ko batari mu murimo w'Imana, ariko nabwo ntabwo bawugendamo uko bikwiriye. Ndetse twabonye ko ngo nta kimana ibashimira, ntabwo ibyo twabyimitseho cyane, ariko iyo magambo n'umuntu twajya tuyanyuraho. None rero ibi turi kujya kureba kuko birebana n'iri torero rya nyuma, ndagira ngo abo ngabo babwirwa babe biteguye kumva neza kandi barebe neza. Noneho bakatubwira ngo niduhitemo itorero cyangwa urusengero. Iki kigeragezo kandi twongere twibuke neza yuko umugaragu w'Imana Yeremiya mu gice cyawo cya 7 yabaga ari kubwira abantu ati nyaboneka mwe kujya mwumva amagambo y'amanjwe bamuvuga ngo mufite urusengero, ati nyaboneka menye ko urusengero rugiye ruzasenyuka. Mwibuka ko ibyo twabibonye n'igende cyaje baragiye kugira bate, bari bagiye kujyana muri Babuloni, kuko n'ubundi bari barataye gahunda, batagihagaze ku ijambo ry'Imana, batagifitanye isano ihamye n'Imana, ahubwo baragiye mu bindi, bo barashatse kujya baragarukiye ibigirwamana by'i Babuloni, maze n'Imana iravuga ati niba mushaka kujya i Babuloni nzabareka mujyeyo. Murabona ko mu mugaragu w'Imana Yeremiya nawe yarafite umurimo ukomeye cyane wo kugira ngo ababwire ati nyaboneka ibyo kuvuga ngo mufite urusengero, ati hari ibintu mwagombye kugarukira Imana. Abo bari mu ki, bari mu byizerwe, bari bafite ibyiringiro bipfuye, ntabwo bari mu byiringiro nyakuri, kuko turaza kwibona neza bari barataye gahunda. Abo ngabo bari inkingi y'umucyo, bahagurukire kugira ngo babe inkingi y'umucyo n'ukuri, ahubwo bari baragize bate, barahindutse, barabaye abakozi ba Satani. Kandi ko mwabibonye byatumaga n'ubundi bikururira icyaha gihano cyo kugira ngo bajyanwe i Babuloni. Bajyanwaga i Babuloni kubera ko n'imiburo bahabwaga bari barayanze neza. Ngaha rero bene data, niho ngira ngo ibi kintu tugisohora turushaho kubyicira neza, twongera twibuka yuko amateka yisubiramo, ibyabaye ku gihe cya kera nibyo byongera bikagaruka. Kuko ubushize naberetse yuko haraho n'ubona naberetse ku kigo babwira yo kujyana i Babuloni, naberetse yuko uko ugutegeka kwa Yerusalemu mu kiriya gihe cya Nebukadineza, ibyabaye muri kiriya gihe byarongeye byisubiramo muri mu myaka 70, bihura n'ubuhanuzi tubona muri Matayo ku gice cya 24, ubwo Yesu yabwiraga intumwa zazisobanura ziti ababwira ibyo gukwirwa kwa Yerusalemu, kandi akongera akabihuza n'iki, akabihuza no kugaruka kwe. Ibyo no kuvuga ngo byaba uko gusenyuka kwa Yerusalemu mu gihe cya Nebukadineza, nibyo byarone byabaye muri cya cy'umwaka 70, ubwo imbabazi zari zaramaze kuva kuri ubwo bwoko bwari bwarahawe iyo nshingano, bwari bwarahagurikijwe kuba inkingi y'umucyo n'ukuri yo guhagararira ibyera, bakabita, maze igihe cyabo kikabakira imbabazi, cy'imbabazi cyabo kikavanwaho. Ariko noneho icyo gihe cyose cyagomba kugenda nyine ibyo bimenyetso byo kurimbuka kwa Yerusalemu nabyo bikagira ubwo bibaho, aribyo byarekanaga nyine ko Imana ibyo yavuze n'ubundi ibizabisohoza. Icyo kikaba ari cya kibono twagomba kuzareberaho kugira ngo natwe tumenye ibigiye kuzamubera imbere, kuko ukurimbuka kwa Yerusalemu nabyo ngo bizaba bihuye no kurimbuka kwa nyuma guheruka. Ihangane gatoya, mureke rero tujye mbere turebe gatoya, iyo bavuze ngo itorero mwumva iki. Ni ikibazo buri wese ku giti cye ikize mu buke aravuga nti wowe uri kumurikira aka kanya, iyo bavuze itorero wumva iki? Kuko nabibabwiye umwanya, iki kibazo
ndakibaza cyane ku buryo bw'umwihariko abategereje kugaruka kwa Kristo nabo twita ni abadivantisite, ni abo ngabo bari muri uwo mucyo w'ubutumwa bw'abamarayika batatu, abo ngabo basobanukiwe bahawe iyo nshingano yo kwitegura no gutegurira abandi kugaruka kwa Kristo. Ariko noneho nk'uko nari maze kubereka mu mwanya w'uko ikigeragezo cyabaye ku bayuda mu gihe babaga bari kwitegura umucunguzi wabo Mesiya, icyo kimenyetso nanone iki bigeragezo byabo icyo gihe nibyo nanone biri muri gihe cy'ubu turimo, yuko abantu nanone bafite kuzacangirwa ntibashobore gusobanukirwa n'itorero. Iyo bavuze itorero icyo Imana iba ishaka kutubwira, ndetse Satani akaba yarabikoze kugira ngo nyine ashyireho urwo rujijo. Nizo mpamvu ubutumwa nyine bureba abadivantisite, abategereje. Abo badivantisite biri kuvuga aha ngaha ni bariya bari bakira ubutumwa bw'amarayika wa mbere ndetse bakagera mu butumwa bw'amarayika wa kabiri tuzareba bari amateka y'abamirere. Abo ngabo nibo bitwaga ngo bari bategereje Kristo ujya kugaruka. Abo ngabo nanone murumva ko inshingano yabo ari gutegurwa kugira ngo bakore umurimo w'ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, n'ubwo umurimo w'amarayika wa gatatu kugeza ubu ngubu utakozwe uko bikwiriye, ndetse nanone akaba ariyo umuhamagaro uheruka kandi nanone uhamagarirwa itorero rya nyuma ariryo turimo rya Laodikiya. Iryo ariko iryo torero rikaba ryarahawe umugayo, Imana iribwira ngo nimwihane ushobora gukora umurimo. Abo badivantisite murabona aha ntabwo bivuze ngo uvuge ngo ni abadivantisite b'umunsi wa karindwi, ngo abo bose bari mu butumwa bw'amarayika batatu, baba bakwiyita amazina yari yose ngo ni abareforume, ni abagorozi, ni abakire, amazina yose bashobora kwiha minisiteri n'izi amatsinda y'umurimo barimo aya n'aya. Ibyo ngibyo wenda twaba tubishyize ku ruhande, tumenye ko abo bose icyo bahuriye kuri iyo nshingano bahawe igenda n'ubwo butumwa bw'amarayika batatu bwo kugira ngo bitegure kandi bategurire isi kwakira Kristo ugiye kugaruka. Ndibatanga umuburo uheruka yuko igihe cy'imbabazi kirangiye. Abo ngabo bose tutitaye ku matsinda aho basengera aha n'aha cyangwa abo bigana bari bose, ntashatse kugira ngo ngaruke ngo abadivantisite b'umunsi wa karindwi, abo nabo baba bafite impamvu babyise bavuze ngo abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Ndetse ubwo nahita mpera uko ayo matsinda yandi ya menshi urebye yagiye aturuka kuri abadivantisite b'umunsi wa karindwi, kubera ko hari bimwe na bimwe batabara kumva neza cyangwa bagenda nko kubakosora babona ko hari bitaragenze neza. Ariko aha ngaha ndagira ngo nsindagire icyo kintu, icyo mbabwira ni uko ubutumwa bureba na Laodikiya, ubwo butumwa bureba umudivantisite, abo bose bari mu butumwa bw'abamarayika batatu. Wibuke yuko ubutumwa twatangiye bw'amarayika wa mbere tugiye kuzasubukura, dukomeze ku kigo cya ubutumwa bw'amarayika wa kabiri ariyo murimo wo kwezwa. Abo ngabo noneho icyo gihe cyabo kirangiye, wibuke wa murimo w'ubugorozi, wa mucyo w'ubugorozi, icyo uba ugomba gukora. Abo batwara mucyo bagomba kugira bate, bagomba gukora umurimo uheruka w'ubutumwa bw'amarayika wa gatatu. Abo ngabo nanone tukabona ko abo bongera bagahamagarirwa ko bagomba kwitegura, kuko nyuma yaho urabona nk'uko twabibonye ko nta karengane kariho. Kubera iki? Kubera ko abantu batagihagaze mu mahame uko bikwiriye. Abo ngabo nabo bagahamagarirwa none kugira gute, kugaruka none umundi muhamagaro w'umucyo w'ubugorozi ari urebana n'ibyahishuwe 18. Abo ngabo abo bari muri ubu butumwa bazakira ubwo butumwa bw'ibyahishuwe 18, bazemera kwakira umucyo w'ubugorozi bw'ibyahishuwe 18. Abo ngabo bakaba ari bo noneho bazagira bate, bazakora umurimo wa nyuma uheruka. Abo ngabo nibo bari koherezwa umurimo muri iki gihe. Niho ndagira ngo iyo kintu mu gitekerezo niho impamvu ngira ngo ibi kintu cyumvikane mu matwi yabo twese, kuko ubwo tujya kuzareba ubutumwa bw'amarayika wa kabiri abantu bazashobora gusobanukirwa neza n'aho ingorane zabaye n'impamvu kugeza ubu ngubu abantu bategereje bashobora kugera ku rugero nk'uko byari bikwiriye, n'icyatumye abantu batera inzira bari barahamagara. Iyo bavuze ngo itorero
umva iki kuko ndifuza ko iyi ngingo tugiye gutekerezaho yafasha buri wese kwirinda kugwa mu mutego satani yateze. uwo mutego satani awukoresha ashaka guteza urujijo mu gusobanukirwa inama n'ibyiringiro Imana itorero ryayo. Hadutse abigira abahanga basobanukiwe, bakigira abashumba nyakuri kandi bayobora abantu kure y'inzira ya Kristo ayobora mu itorero. Aya magambo ndi kubabwira mwazayasoma mu bafite igitabo mu gitabo Evangelize kuri paje yaho ya 548 ku isubi yaho ya mbere, yabaye ko isubi ya kabiri urabona umuntu yakomereza. Aha hantu batubwira ibyerekeranye n'abo bigisha b'ibinyoma cyangwa se abo bigira abahanga babigisha kandi bari kuyobya ubwoko bw'Imana. aho ni muri icyo cy'Yesu bivuga ngo le pseudo docteur, bisome gatoya tuvuga ngo de pseudo docteur tord de le sens des prophéties. abo bigira abahanga mu kwigisha abo ngabo icyo bakora basobanura batanga ubusobanuro butari bwo bujyanye n'iby'ubuhanuzi. Aujourd'hui, comme au temps de Christ, les écritures sont mal comprises et mal interprétées. Kuri ubu ngubu nk'uko mu gihe cya Kristo ibyanditswe byera bisobanurwe nabi ndetse bamwe bakabiha byumvikanye nabi ndetse bakabiha n'ubusobanuro butari bwo. Si les Juifs les avaient étudiés avec un cœur sincère et un esprit de prière, ils auraient obtenu une juste vision de leur époque. Iyo abayahudi baba barize neza bagasobanukirwa n'ubuhanuzi, bagomba ko barasobanukiwe n'ibyo mu gihe cyabo bari barimo. Plus encore, ils auraient su de quelle manière le Messie devait se manifester. Ndetse aho ngaho ikindi cyari kwiyongeraho ni uko none bari gusobanukirwa n'uburyo uwo Kristo bari bategereje, bahoraga bategereje igihe cyose, bagomba gusobanukirwa n'uburyo azaza. Ariko reka turebe ko byagenze. Il n'aurait pas confondu la seconde glorieuse apparition du Christ avec sa première venue. Ntabwo bagombaga kwitiranya ukuza kwa Kristo mu cyubahiro cye ngo none babyitiranye no kubona icyo gihe yaza kwa mbere. Ubwo igihe cyo kuza mu cyubahiro cye ni iki gihe turi gutegereza, ubundi igihe turi gutegurira abantu kwakirwa Kristo abagarutse ari umwami w'abami. Ariko kiriya gihe cyo noneho yagombaga kuza ahubwo kugira ngo abe igitambo cyacu, ubwo ntabwo ari ibyo byabwirwaga. Ariko kubera ko bari barabyize nabi, babisobanura nabi, byatumye babyitiranya ndetse noneho bituma badashobora kumwitegura uko bikwiriye. Kuko tubona ko ubushize twarabigizeho, ntabwo nshaka gusoma byinshi cyane. Twabonye ko bari bafite ubuhanuzi bwa Daniyeli bwabasobanuriraga byose by'ibyumweru 70 byabasobanuriraga ukuntu amatariki igihe Kristo azatangira umurimo we n'igihe azabambirwa. Ibyo byose ntabwo bari gushobora kubyumva kuko bagiraga bafataga ibyanditswe babifataga nabi. Ubwo buryo ngubwo rero ni nabwo nanone muri gihe nanone kiriho turimo, ni uko nanone nombre société de nos jours, ubwo Kristo ubwo mujakazi Imana bivuga mu 1897 ko no mu gihe cy'ubu turimo hari abantu bari gukora gutyo. Akabivuga ariko ko bakora gutyo, avuga ko abo bantu ngo ntabwo bagize basoba parce que ils n'ont pas compris les messages décisifs des premiers, deuxième et troisième anges. Abo bantu babikora batyo nuko batigeze basobanukirwa n'ubutumwa nyabwo bw'ibyahishuwe mu tubwire birabyasha 14 butumwa bw'ubugorozi bwa 14, ubutumwa bw'amareka wa mbere n'ubw'amareka wa kabiri n'ubw'amareka wa gatatu.
ntabwo washigize bashobora kubusobanukirwa. Maze rero icyo byo kuba kutabisobanukirwa, irane qui entreprennent les recherches dans la Bible pour y découvrir des textes indiquant que ces messages n'interviendront pas que dans l'avenir. Bamwe bakajya mu byanditswe bagashaka kugira ngo babone ko ngo ubwo buhanuzi ibyo byabivuga mu buhanuzi bw'amarayika batatu ko ngo ni ibintu ngo bizaba mu gihe kizaza cya kera. Ils arrivent à la conclusion que ces messages sont véridiques, mais ils ne les situent pas à la place convenable dans l'histoire des prophétiques. Kuko bakagira byo gushakisha ko babona ko ubwo butumwa ari ukuri. Ariko none ikibazo kivutse ntabwo bajya ashobora kubugira bote kubushyira mu gihe cyabwo nk'uko mu gihe byanditswe n'ubuhanuzi muri ubwo butumwa. Ahangaha ni hahandi tubona ikibazo kivutse kuri uriya mucyo w'ubugorozi urebana n'ibyacu 18. Satani yakubise umutego cyane ku buryo noneho kubera kudashobora gusobanukirwa n'ubutumwa bw'amarayika batatu badashobora kuba bagira bate bashyira ubutumwa mu mwanya wabwo, noneho bigatuma bigenda bite, bigatuma wa mucyo wagomba gutanga cyangwa se byajwe ryagombaga kurangurura bikavugwa mu gihe kitari cyaryo, noneho ugasanga ibyo byabo makorwa bikabirapfuye. Aha ndagira ngo nongere bibutse bene data mu cyane cyane ngo niko bwirwa mwe bw'abadventiste mwe musobanukiwe n'ibigindi babwira neza cyane, nuko twahawe umucyo wose twerekana ukuntu amateka y'isi izagenda akurikirana kugira ngo noneho igihe ibintu zaba ziri gusohora cyo tubisobanukirwa tuvuga tuti cyagiye ngiki ko Imana yavuze kirageze. Impamvu bikora gutyo nuko umugenga wa byose, umugenga w'ibihe we aduha ibimenyetso, noneho twebwe nk'abarinzi bahagaze ku munara baba bashinzwe iki? Baba bashinzwe kureba ngo barebe koko bya bintu nabibaye. Iyo bimenyetso by'ibihe bije, ibyo bimenyetso by'ibihe by'ubuhanuzi tubona mu buhanuzi, iyo biri kugenda bigaragara, niyo noneho wa murinzi abagomba kugira ate, abagomba kuvuza impanda. Umurinzi avuza impanda kubera ko yabonye iki? Hari ikimenyetso cyagaragaye. Icyo kimenyetso ni ikirebana n'iki? Umugenga w'ibihe byose ari Imana yacu iba yashyize igihe cyabyo, igihe cyabyo byose bigomba kubera. Nizo mpamvu aya magambo ngira akatwereka agatsindagirwa atubwira ngo kubera gusobanukirwa naho ubwo butumwa mu mwanya wabwo bituma abantu badashobora kuba bagize bate bavuza impanda ugiye gikwiriye. Ariko nakwereka tuvuga ngo c'est pourquoi de telles personnes risquent d'égarer les gens pour ce qui concerne la chronologie des messages. Abo bantu ngo nakiriya bagiye gukora baba bagiye kuzayobya abantu, baba bagiye kuzayobya bizera, baba bagiye kuzatuma baroba nabo badashobora bagwa mu rujijo, ntibashobora gusobanukirwa n'aho igihe kigeze. Iyo ni umwe mu mitego Satani yateze. Ntabwo mbasomere byinshi cyane, ariko nimusomana no mu nzandiko za kera, ziriya nyandiko za kera kuri paji yaho 113 ku murongo wa 2 niho nanone batubwira ibyerekeranye n'abo bigisha b'ibinyoma nabo ibyo bakora. Bose nanone bagira icyo bakora ni ukubuza abantu mu guhagarara mu nzira nyakuri, ya nzira ya yindi tubona nanone aho umushakazi w'Imana tubwira mu gihe yabonaga mu gihe cy'inzozi ze yabonye ngo yabonye akayira gatoya gahanitse cyane kandi ngo kagerwagamo ku buryo umuntu ngo yabaga arangaye yahugaga agwa hasi. Ngo ako kayira kabaga kamurikiwe n'umucyo Kristo yabaga yatanze, umucyo ngo abahangaga amaso kuri Kristo abo ngabo ngo bakagendagamo neza. Aha bintu twajya tukabihuza none na wa muhamagaro tubona muri Matayo ku giciro cya 7 umurongo wa 13 watubwira ngo mugande tugire umwete wo kwinjira mu irembo rifunganye, kandi akayira kanyura muri iryo rembo ni akayira gatoya cyane ukayirwamo n'abakeya. Ngo abenshi bagira bati ngo banyura mu kindi kira kinini cya gihogera, kandi ngo icyo kira kiba kiganisha ku irimbukiro. Aha ndagira ngo bene data Badventiste mwebwe mwiteguye kugaruka kwa Kristo, mwe mufite iyo nshingano yo gutegura abandi, yo kubabwira ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, ubutumwa burebana n'iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo,
ya nyamaswa twabonye muri Daniyeli nanone, ako gahembe gatoya kaza kagiye gasiribanga ibyera kandi kaba kagomba kurenganya abana b'Imana, kakaba kagumya kongera none kakazarushaho kurwanya ijambo ry'Imana. Ibyahishuro 13 ibyo nuba atari kubabwira aho gatoye mwera, ntabwo ari bishya kuri mwebwe, ariko murumva inshingano mufite, murumva inshingano dufite yo guhagarara muri ibyo byera. Ntabwo twagombye noneho kugira ikibazo cyagombye gutuma kidutera urujijo yo gusobanukirwa n'aho duhagaze. Mbese iyo tubatubwira mu itorero twumva iki? Reka twumva se ibyo amadini yadutse ubwubu, cyangwa se aho dusengera, cyangwa iki nibe byaho twaba muri wa mutego wa wundi wabaye ku gihe cya none, ku gihe cya Yeremiya. Gushikama no kugira ibyiringiro bihamye nibyo duhamagarirwa. Tugomba gushikama mu kuri kugira ngo dushobore kuba twagira ibyiringiro nabyo bihamye. Reka twumve uko bimeze, twitondere ibyo tubwirwa, tube maso kandi tugenzure mu byanditswe byera nk'aba bakristo b'itorero ry'i Boroya. Bari tubona mu byakozwe n'intumwa ku gice cya 17:11 batubwira ko ngo bariya abantu ngo bahoraga bashaka kumva neza ngo kugira ngo barebe bavuga bati mbese ibyo Pawulo yigishije ari kuvuga, mbese biravuga ko bihuye n'ijambo ry'Imana n'ukuri. Ngiki cyo duhamagarira ko tugomba kwitorera ibyo tubwirwa, tukaba maso, tugacukubura byanditswe, tukareba niba uko ibyo twizeye bifite igihamya kirema n'ijambo ry'Imana. Noneho rero ikindi kivutse nuko ko abigisha amaze kuba benshi cyane, tubona ko mu Migani ku gice cya 18 ku murongo wa mbere wenda wagize amaso kugera ku wa 7, ntabwo amagambo ngiye kuyasomera aka kanya, ahubwo mwe namufata umwanya muyasome. Imigani igice cya 18 umurongo wa mbere kujya ku wa 7 niho tubwirwa ko ngo ubusobanuro bw'umuntu umwe kuko hari igihe ngo tugaragarira yuko ari ukuri, ariko iyo uramutse uteze amatwi undi ushobora kumva ko kwakugenda uhita ngo ni ukuri, ahubwo nabyo atari ukuri, ubwo hari ukundi kuri. Ibyo ngibyo rero hari icyo bidufasha icyo gihe, bituma tugira umwanya noneho wo kugira gute, wo kugenda kuri ya ngingo y'abakristo b'i Boroya, ahubwo natwe tukajya gucukumbura tukugira ngo tukareba neza niba mbese muri biriya byose nagiye numva cyangwa biranavuga hari bavuga hariya ibiriya yavuze mbese ukuri ni ukuhe. Icyo gihe bituma buri wese noneho ashakisha mu ijambo ry'Imana, akareba noneho akavuga ati koko none ibi ngibi koko ni nguku kuri nyako nguko. Bityo no bigatuma bigira bite, umuntu akagira ukwizera gushingiye ku byo we ubwe yagenzuye. Twibuke y'amagambo ari mu rwambere rwa Petero igice cya 3:16, ubu icyo umuntu akaba yiteguye gusubiza umuntu umubaza impamvu y'ibyo ahamya, ibyo yiringiye, akaba yashobora guhamya ukwizera. Ahubwo nyine ufite uko kwishikama mu kwizera kwe yabonye mu byanditswe mu ijambo ry'Imana, ubu ngo niba wundi ushaka kugira ate, niba wundi ushaka gushikama no kuri cya karengane, uwo niba wundi ushaka ko yakwemera ibinyoma ibyo byose. Ndetse n'udusoma muri Efeso, ntabwo amagambo y'abasomera muri Efeso yaho igice cyaho cya 4:14 atubwira ngo tugomba kugira ubwo bumenyi bwimbitse kugira ngo ubumenyi budufashe gushikama, bityo ngo ntitwe twahuhwa n'imiyaga y'inyigisho zituruka hirya hino. Ngicyo bene data, icyo numva tugomba kwishura byatuma dushobora gushikama no kugira ibyiringiro bihamye, nuko twagushoboye kuba twashoboye kugira kugenzura natwe ubwacu, tukavuga tuti ko bizeye koko bihuye n'ijambo ry'Imana. Ntabwo bikurikiye kubera ko babimbwiye cyangwa se kubera ko ndi kugenda mu gihirere hamwe n'abandi, ahubwo tugomba kuba tugize dute ya torero rya mbere ryawe ry'intumwa, tugomba kuba dushikamye tuvuga ngo dore uko ibyanditswe bivuze. Byanditswe ngo nk'uko Kristo nanone yacyahiye Satani, ngo tukajya tumucyahisha kuvuga ngo dore uko ibyanditswe bivuze. Kugira ngo dusobanukirwe neza, ni ngombwa ko twita ku bihe n'impamvu umuburo cyangwa se inama n'iyi yatanzwe, cyangwa n'igihe muri icyo gihe byatanzwemo. Aha ndagira ngo mbibutse ko turi kugira ngo cyane abantu mu gihe cya nyuma, ndagira ngo turi kureba kugira ngo turebe neza inama ziduhabwa
ibyiringiro tuhabwa tubwirwa bigiye kudufasha bihabwa itorero, mbese ni njye bireba koko, cyangwa ni ukuvuga ngo niba umuntu atari mu itorero ibyo bihamya ntabwo bimureba, cyangwa se hari igihe umuntu ashobora kugira agashiga mu masezerano Imana yahaye itorero, akibwira ko ayo masezerano amureba, ahubwo yarayavuyemo kera nk'uko byabaye ku Bayuda. Ntabwo bitinda, reka twihute dusuzume. Ngiye kubaha ibihamya bibiri. Ibi bihamya bibiri nibyo tugiye gusuzuma. Ibi bihamya bibiri bigiye gutuma dushobora gusobanukirwa neza n'icyo twita itorero cyangwa se icyo twita idini. None biratuma natwe twibaza tuti duhagaze mbese koko ni itorero mpagazemo cyangwa nshobora kuba ndi mu idini ariko simbisobanukirwa. Iyo mvuga idini ni handi ibintu bavugaga abandi babizana inyigisho bakaba bashingiye ku nyigisho zitari zo. Ariko hangana none icyo nabibutsa nuko mwibuke bari muri Yesaya mu gice cya 58 aho batubwira ngo idini yemewe n'Imana. Nubwo yashatse kutubwira ko ngo idini ishobora kuba itorero, ariko itorero ntabwo ryaba idini. Turabisobanukirwa neza. Reka dusaba tujye imbere turebe amagambo ari mu Gifaransa. Ndasoma mu Gifaransa, ntabwo mfite mu Kinyarwanda. Ari mu gitabo Les Vers Yeux aho kuri page ya 307 ku murongo kuri subi ya 5 baratubwira ngo Dieu a une église. Ce n'est pas la grande cathédrale, ni l'institution nationale, ni les différentes dénominations. C'est le peuple qui aime Dieu et garde ses commandements. Mu Kinyarwanda twabantu byawe ko tugira ngo Imana yifitiye itorero ryayo. Ntabwo ari izo nyubako tubona iyo twakwita mu isengero, nta nubwo ari irishyira hamwe mu rwego rw'igihugu cyangwa se n'andi mazina menshi cyane tubona, ahubwo ni ubwoko bw'Imana, ni ubwoko bukunda Imana kandi bukaba bwitondera amategeko yayo. Ibyo washaka yahita bihamya. Amagambo ari mu bya Hishuwe 14 ku murongo wa 12 niyo abiduhamiriza, ndetse no mu bya Hishuwe 12 batubwira ko icyo cyoka cyahagurutse ngo kikajya kurwanya abo mu rubyaro rwe biterera mu mategeko y'Imana. Noneho mu gice cya 14 ho kuri Oktobwa wa 3 haratubwira hari kwihangana kuko abera kuri bitondera amategeko y'Imana bakajya no guhamya kwa Kristo. Abo ngabo nibo bari guhamanya na rya torero Imana yemera. Abo ngabo bari guhamanya na rya torero Kristo azagaruka aje kugira ate, aje kureba, kuko noneho hari atumanye ko ngo ndetse bazaba bahanganye n'ikintu ya nyamaswa ko bazaba bashoboye gushikama ku mahame ya itorero ry'Imana. Muri Matayo ku gice cya 18 ku murongo wa 20 atubwira ngo là où 2 ou 3 sont assemblés en mon nom, je suis au milieu d'eux. Ngaho babiri cyangwa batatu baterane mu izina ryanjye, njyewe mba ndi kumwe nabo. Ibyo byo bishaka kutwereka ko même lorsque le Christ se trouve parmi quelques humbles âmes, il s'agit de son église, car la présence du Très-Haut et du sang des saints dont la demeure est éternelle peut seul constituer une église. Iyo baratubwira ngo niyo noneho Kristo yaba ari hamwe n'abantu bake cyane, abo ngabo bitwa itorero ry'Imana, kubera ko ukuba Kristo ahari we byonyine nibyo bituma abo ngabo bashobora kuba itorero ry'Imana. Là où 2 ou 3 sont assemblés à mon nom, je suis au milieu d'eux. Aho babiri cyangwa batatu bateraniye nta bandi hagati yabo, abo ngabo bagira ate,
baba itorero ry'Imana. Aha tubonye ko kimwe mu kimenyetso kimwe gikomeye ni uko Kristo agomba kuba agira ate, agomba kuba ari hagati yabo. Aha twagahita tubona ko idini riramutse rivuye mu by'ubudini bwabyo ku buryo Kristo ashobora kwicara guhagararamo hagati yaryo, ababasha kuba itorero ry'Imana. Ni hahandi baba bavuga idini riba rihamagara iki, ko riba rihamarwa kwihana. Iyo rihamarwa kwihana nubwo ihane Kristo ashobora kwemeranwa nawe. Iki ni ikigambo cya mbere bahaye. Mureke noneho aha kuri iki ngiki numva ko tubonye yuko itorero ntabwo ari ikibazo cy'umubare mwinshi w'abantu, ntabwo ari ikibazo cy'abantu cy'inyubako, ntabwo ari ikibazo cy'amazina, ahubwo haba ari icyo kintu cyo kugira gute, cyo gukunda Imana no kubahiriza amahame Imana yaduhaye. Ikindi gihamya cya kabiri, aha ngaha baragiye kutubwira ngo lorsque y'itorero bigiye kugenda bite? Itorero bishobora kuba idini. Menya mbere nabivuze neza, nabwiye ngo itorero ntabwo ryaba idini, uretse ko ribaye idini. Abantu baba bagize iryo torero nibo baba bagiye kuba abanyedini, baba babaye abanyedini, abantu n'ubundi barasimburwa, ariko itorero yawe rigomba kuba ari muri zoma. Nicyo nashaka gutsindagira aho ngaho. Reka ngaho twumve none icyo batubwira. Lorsqu'une église se montre fidèle à la parole du Seigneur, quelle que soit sa position, si élevée, si sacrée, quelle soit sa vocation, il ne peut plus travailler avec elle. D'autres sont choisis pour porter d'importantes responsabilités. Mais si ceux-ci, à leur tour, ne purifient pas leur vie de toutes mauvaises actions, s'ils ne se contrôlent pas par des principes purs et saints, alors le Seigneur les châtie sérieusement et les humilie. Et à moins qu'ils se repentent, il les prive de leurs fonctions et les blâme. N'amagambo ari muri événement de dernier jour, la page 50. Ibyaduka byo mu gihe by'imperuka, mu gihe cya kuri page ya 50, ni ku ngingo y'146. Iyo ngingo iko tutubwiye mu Kinyarwanda bwenda, ariko ngere nakereze nabwo babwira ko kubisobanura, ubwo ariko rero mwazabisoma kabisobanura nabwaye. Niho mu Kinyarwanda twavuga yuko iyo itorero rigaragaje ko ritakigendera mu ijambo ry'Imana, uko ryaba rikomeye kose, ndetse n'ubwo umuhamagaro waryo waba ari uwo w'ibyera, Kristo niyongera gukorana naryo. Hatoranywa abandi bagahabwa izo nshingano zikomeye zo kurengera ibyera. Ariko nabo iyo bateshutse ku nshingano bahawe, Kristo arabacyaha, akabahana, ashaka ko bagaruka mu nzira y'ukuri. Iyo bakomeje kwinangira, Kristo abaka inshingano yari yabahaye, nabo akabareka, agatoranya abandi. Iri ngiri niryo hame Imana yakoresheje kuva kera kose, ndetse niyo mwibuka ibyo twari twize ubushize, twabonye ko bari abantu b'iriya torero ry'intumwa, ibihe bakurikiye nyuma barahagaze, barabunye barashikama mu byera, ariko nabo bikomeje imbere gato byageze bite? Baravuze bati noneho ubwo tubonye umwanya wo kugira ngo tube twicarane n'umwami ukomeye w'iyi si, tugenda tube natwe ibiratwa. Ati ntacyo bitwaye, amwe mu mahame twayagabanya tukayareka, ariko nibura natwe tugasa nkaho tubonye umwanya muri aya mahanga ameze gutya. Aho ngaho itorero twabonye ko ngo ryataye ukwera kwaryo, ndetse ribona n'imbaraga. Ngibi ibyo tubonye muri niyo nshingano. Nanga turi kubona ko ngo iyo itorero rigaragaje ko ritakigendera mu ijambo ry'Imana, uko ryaba rikomeye kose, ndetse nubwo umuhamagaro waryo waba uri w'ibyera, Kristo ntiyongera gukorana naryo. Hatoranywa abandi, ariko kandi abo bandi nabo batoranyijwe, nabo iyo baramutse batejutse ku nshingano,
nabo bahabwa umuburo wo kugira ngo bahamagare kwihana. Iyo batashoboye kwihana nabo bashyirwa ku ruhande. Nuko nizo mpamvu iki gihe tugiye aha ngaha tubona ko itorero ry'Imana ni rimwe kuva ku gihe cya Adamu kurinda tugera ku mperuka. Iryo torero ryagumye gushikama. Mwibuke yuko ibyo twari twabonye mu kirenge cya Kristo, yuko Kristo yari yacyashye abafarisayo, acyaha abayobozi icyari itorero barakigize idini, abo ngabo yarabacyashye. Ariko noneho ngo hari abandi yahaye inshingano. Abo ngabo nibo nyine twabonye ko ari bari bahagaze bagashikama, bakavuga bati nta kinyoma gishobora kuba cyakwinjira mu itorero rya Kristo. Abo ngabo bakaba ari ryo rya torero no duhamagarirwa Kristo ngo azagaruke aje guhera. Ibihamya bibiri rero tubonye aha ngaha. Ku rya mbere twabonye twahawe ubusobanuro bw'itorero iryo ari ryo. Aha rero tubonye ko ngo abantu bararekwa, bashobora kurekwa. Ndagira ngo aha twumve neza. Iyo aha ngaha ni hehe bari kutubwira itorero, ni hehe bari kutubwira idini. Ndagira ngo kuri igihe cya kabiri murumva ko aya magambo nubwo byose bavuga ngo ni eglise, ariko aha ngaha kabiri ho bari kutubwira ibyerekeranye no kuko baba bataye ukuri. Iyo bataye ukuri nuko baba batangiye kwizana izabo nyigisho, baba bagiye bagiye mu rugo ruhango igihande cy'amadini. Nk'uko tubibonye rero ibihamya bibiri birakuvuga ku itorero, ariko noneho muri ibi bihamya haravugwaho itorero nk'ihuriro ry'abantu bashyize hamwe, hakavugwa n'itorero nk'ubumwe abantu bagirana na Kristo. Itorero nk'ihuriro ry'abantu bashyize hamwe, cyangwa se abandi ku kinyabyo cya mbere twabonye cyo tukaba turi kubona itorero nk'ubumwe abantu bagiranye na Kristo. Murabona ko iryo tandukaniro rikomeye. Biragaragara neza ko ihuriro ry'abantu rishobora kuba itorero rya Kristo ari uko abo bagize iryo huriro baba bafitanye ubumwe na Kristo, bityo bakagendera mu mucyo Kristo abaha. Mu myumvire nk'iyi bituma twumva neza, ndetse bigatuma duha agaciro ubutumwa buhabwa itorero rya nyuma risoza amateka, ari ryo Laodikiya. Iyi myumvire iyo turageza ku rugero kumva imyumvire neza, bituma dushobora kumva neza ubutumwa Kristo aha itorero rya Laodikiya. Kuko iyo torero rya Laodikiya rihamagara iki? Arihamagarira kwihana. Iyo rihamagarira kwihana, bari guhura n'ikihe gihamya? Ndibwira ko twabonye neza ko bari guhura na kiriya gihamya cya kabiri. Iyo itorero ritaye ritakigendera mu kuri, mbese aha ngaha twongeye twabihuza neza. Iyo batubwira ngo itorero ry'Imana ntabwo ririzagwa, twabyumva gute, twabifata dute? None se niba ritazagwa, irizagwa ni irihe? Iryo ngiryo rizahamagarwa kwihana. Iyo bazahamagarwa kwihana, niba ariya bari barahawe umucyo nko gukira cy'Abayuda, nk'uko kuri kiriya gihe cya Kristo nanone yabwiraga bari abafarisayo, bari baratoranijwe no mu murimo, bari baratoranijwe ibyera by'Imana, umucyo wose banawufite, ariko ikibazo cyavutse n'igihe ni uko umucyo batawugenderemo. Kuba bataragendeye muri uwo mucyo, ngiki cyatumaga Kristo avuga ati babaye idini. Noneho nk'itorero, kugira ngo bahamagare nk'itorero, ibyo ntabwo ari bagihagaze uburyo neza. Nizo mpamvu kuri ubu butumwa nimutsoma
mu byaduka byo mu by'imperuka kuri paje yaho ya 43 ku isubo yaho ya kabiri ku ngingo y'ijana na 44. Kuri iyo ngingo y'ijana na 44 niyo batubwira ngo l'église est dans l'état de l'église de Laodicée. La présence de Dieu n'est pas au milieu d'elle. Itorero riri mu gihe cy'itorero rya Laodikiya. La présence de Dieu n'est pas au milieu d'elle. Kristo ntabwo ari hagati yabo. Tugaruka kuri ya magambo twabonye ya mbere ko aho babiri cyangwa batatu bateraniye Kristo ari hagati yabo, abo ngabo bitwa itorero ry'Imana. Ariko none aha ngaha turabwira ngo ntabwo Kristo arimo. Niba Kristo atarimo se bimeze bite? Nicyo gituma ubutumwa Imana itaha kuri Laodikiya ibabwira ko bagomba kwihana. Igihe barakubwira ko kwihana twagombye guhita tubihuza n'iki? Twagombye kubihuza na wa mucyo w'ubugorozi tubwirwa n'ijambo ry'Imana byejwe 18. Ubutumwa bwa marayika batatu, iyi Laodikiya yaje iza nyuma ya Philadelphia kandi iza nyuma y'umucyo w'ubugorozi. Niyo yagombye kuba yakobye gukora ubutumwa bwa marayika wa gatatu, ariko ubwo butumwa bwa marayika wa gatatu ntiyashoboye yishingana, ntabwo ushaka kwihagararamo. Kubera iki? Kubera ko yataye ukuri. Ntabwo Kristo ari kumwihagana, ntabwo ari hagati yabo. Ndetse amagambo yo gutsindagira ngaya ni amagambo nanone tubona mu bihamya ku gice cyaho bihamya numva ni kuri page yaho ya 13. Aravuga ngo à ceux qui sont indifférents, le Christ dit, parce que tu es tiède, que tu n'es ni froid ni bouillant, je te vomirai de ma bouche. Aya magambo yabwirwa Laodikiya ngo kubera ko ngo abo ngabo bose ngo bitaga banyiranje ibindi batagira icyo bitayeho. Kristo ngo arababwira ati ngo kubera ko akazuyazi ukaba udashyushye kandi ukaba udakonje kandi ukaba udashyushye, ngo nzakuruka. Ibyo magambo cyo busobanura bwari kuvuga ngo ubu busobanuro cette dernière image signifie que le Christ ne peut plus offrir vos prières à Dieu ni vos manifestations d'amour envers lui. Il n'acceptera plus votre enseignement de sa parole ni votre travail spirituel. Il ne peut présenter vos exercices religieux en demandant qu'une grâce vous soit accordée. Aya magambo arahuranyije cyane. Aratubwiye ngo niba wa Kristo hanga tubuze kubera ko ngo Kristo ntabwo ari hagati yabo. None hanga ikindi yongeraho ngo kubera ibyo bishatse kuvuga ngo yazabaruka, no kubera ko ngo ibyo baba bakora byose ngo niba bavuga ngo rikura mu murimo w'Imana bari gukora bose, ngo izo nyigisho zose bari kuzitanga mu murimo w'Imana, ngo ntabwo Kristo ngo azaba kizakira, ntabwo azaba kiri kumwe nabo, ndetse ngo n'amasengesho yabo ngo ntabwo azaba yashobora kuyakira ngo yageze de ayajyane kuri data wo mu ijuru. None twongere twibuke umurimo Kristo akorera itorero, umurimo dukorera wa nyuma, cyangwa se umurimo wo kutweza. None so umurimo wo kutweza uzakorwa gute kandi Kristo azavuga ngo ntabwo ari kumwe nawe? Ndagira ngo bene data impamvu nshatse gutsinagira ikibazo cyaro kugira ngo abadivantiste umunsi wa karindwi cyangwa se n'abandi badivantiste amazina yose bafite bihaye, ari abitwa ngo n'abareforme, ari abitwa ngo n'abaki ministeri zadukiza zose hirya hino, nagira ngo ikintu bagishyire mu mutwe kandi banyine bakitekerezaho neza, babone neza ko ubutumwa buhabwa Laodikiya, ubu butumwa nabo burabareba, buratureba twese abantu biteguye kwakira umucyo w'ubugorozi w'ibyahishwe 18. Uwo umucyo w'ubugorozi w'ibyahishwe 18 niwo uri kweza abagomba guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Abo ngabo bagomba gukora ubutumwa bw'amarayika, bagomba gutanga umuburo uheruka, ubutumwa bw'amarayika wa gatatu, nk'uko cyangwa se dushobora kubona niba mu byahishuwe byahishwe 13 nanone bagomba gukora umurimo, bagomba gutangaza iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo.
ndetse muri mu ntambara ikomeyeho ni ikigwa cya 38 batanga umuburo uheruka. Bene data rero iyo iki gihe ngo igihe biri kwicanga mu ntekerezo zacu tutari kubyumva neza n'inshingano duhabwa tugira dute twayiteshuka. Twibuke amagambo twabonye le pseudo docteur, dushobora kwigira abasobanuzi byanditswe n'ibiki byose, ariko none ukora ko tudashaka kuba twayishyira ubutumwa bw'amarayika batatu mu mwanya wabwo, none ngo bikaba byagira bite icyo bidukururira, ngo butuma noneho dushobora, kuko ntabwo tuba turi kureba neza aho igihe kigeze, ndetse n'ahandi banyura bakatubwira ngo mwibuke ibyibwirwa Laodikiya barabibwira ngo ni impumyi. Ntabwo kandi koko umuntu yaba ari impumyi ngo ashobora kuba yabona iki, yabona bya bimenyetso by'ibihe kwa kuri bagomba kuba bahagaze ku munara, ni ukuvuga ngo abo ntibashobora kuba bakora umurimo weruka. Ibi ngibi impamvu ndi kubitsindagira mbwira abo ngabo bari mu butumwa bw'amarayika batatu, bari mu butumwa bwa nyongo heruka, nagira ngo ndenda n'abandi, ntabwo ari kugira ngo wenda babwire bati yenda, ni ukugira ngo umenye ko ntabwo abahamagarirwa kugenda mu mucyo w'ubugorozi buheruka ni bose bari guhamagarwa umurimo. Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi abo bose bitwa ngo ubu ni cya kintu nigeze kubabwira ubushize yuko ubu ngubu Imana nk'uko yabwiye Yeremiya mu gice cyawo cya 5 ngo zenguruka muri Yerusalemu ngo maze urebe niba harimo abanyubaha. Ayo magambo natwe tuyahuze nabira nababwiye nti murebe mwibaza impamvu nta karengane kakiriho. Nta karengane kakiriho kubera ko itorero ryagumye kuba rihagaze mu mbaraga z'itorero no kwera kwaryo, ntabwo rihagaze ku nshingano. Nicyo gituma n'ubu ngubu umuhamagaro uhari wo kugira ngo hamagara ngo nituve mu byo turimo, ahubwo ngo duhagarwa ku ijambo ry'Imana, twemere kwezwa naryo, maze ngo hasigaye kugira ngo tugire dute ikigeragezo cya nyuma kigiye kuza kizatuma cyo kweza itorero. Akarengane bw'ibyo cyo nabwiye ko akarengane cyo kamara, akarengane cyo kakamara ni ukwezi itorero. Ako karengane kagomba kuzagaruka vuba kugira ngo none itorero ryezwe, noneho ngo abahanga bazahagarara mu kuri, abo ngabo bazabakira uwo mucyo ubugorozi bya 18. Abo ngabo nibo noneho bazatanga koko, bazashikama ngo noneho batange babera abandi ubuhamya bwabo mu gushikama ku ijambo ry'Imana. Ibintu byabo twabonye yuko ngo abo ngabo nabo bazabera abataregeze basobanukirwa n'ibyo byose ubutumwa bwo bugaragarira bose, none ngo nabo bagira bate bavuge batara tugiye kuba umukumbi umwe. None babasoje ari amagambo tubona muri Yohana igice cyawo cya 10:16 ngo bamwe bazumva ijwi ry'umwungeri baze ngo bakore umukumbi. Bane data, ibyo ngeze kwana tugeze nk'aha ngaha duhita tubona yuko itorero ry'Imana twabwo twabibonye mu buhano musobanuro nyabwo, ntabwo twagombye kurebera ku mazu yubatswe y'ibyatwa, ntabwo twagombye kuyarebera ku mubare munini w'abantu runaka, ahubwo twagombye kureba niba abo bantu bahagaze Kristo ashobora kuza akavuga ati ndi kumwe nabo. Ndagira ngo nongere nkansinagira ikintu twabonye mu byigwa twize ubushize ko ngo nk'uko Kristo atigeze agirana amasezerano na Satani, abakristo abo ngabo bakunda Kristo, bakunda Imana, abo ngabo bemeye wa muhamagaro kuba mwubaha Imana muhimbaze, abo bemeye uwo muhamagaro, abo ngabo ko nta sezerano bashobora kuba bagirana n'abakozi ba Satani. Ni ukuvuga ngo nta hame na rimwe bashobora kuba bakwemera kuvuga ngo iri hame twemeye kurishyira ku ruhande ngo kugira ngo dukunde tubane n'abo ngabo bemeye kuyoboka Satani cyangwa bemeye kuyoboka ibinyoma. Duharanire kugenda mu ijambo ry'Imana mu byera byayo, nk'uko ibyera byayo biduhamagarira. Nuko rero tubone yuko ngo imyumvire itariyo yahaye ibyiringiro abantu bapfuye. Reka muntu tujye kurangiriza nuko iby'iyi myumvire nk'uko umwanya nibabwiye kuri Yeremiya kuri ya gice cyaho cya 7:4, ayo magambo ntabwo ngiye kuyasoma, ibintu nabo muyisomere,
ayo magambo kuri Yeremiya igice cya 7:4 batubwira ko ngo Abisirayeli aho bari aho ngaho Yeremiya yaravuga ati nyabuneka mwakwihanye abandi bati haze twifitiye urusengero akabwira ati ayo magambo yamanjwe ngo mufite urwo rusengero mwibuka ko urwo rusengero bavugaga nirwo ruri mu Nebukadineza yarimbuye. Mwibuke yuko nanone byo nabo twasomye mu kigo cy'utuheruka kubona bya icyaje cya Kristo yarguha ari guhamubura ubwoko bwo kugiye kuzana n'akarengane yari amaze kubwira abafarisayo abamaze kubabwira ati ryarya mwe abera ko urwo icyo bitaga ngo yari inzu y'Imana ngo iyo nzu yanyu mwibasige muri umusaka. Noneho Kristo arangije abwira abigishwa barabwira muri Matayo 24 arabwira ngo ntawe yarizasigara rigeretse hejuru y'irindi nubwo bwose intumwa zo kuri zo zabonaga iyo nzu yabo urwo rusengero rwabo ari icyatwa. Ariko mu byo ngibyo n'ibya byiringiro bipfuye ibyo byiringiro ntacyo byari bifite kubamarira babaga bakize intekerezo zabo bazireba kuri biri kuri iyo nyubako yabo. Ahangaha ku Badivantiste bwo mumenyereye n'ibihamya bindi tubona nko mu nzandiko za kera nimusoma kuri page yaho ndumva mu Kinyarwanda ndumva ari yo mu Gifaransa niho nibuka ko ari 197 ngo mu Kinyarwanda aho ari 159 niba nibuka neza. Aho ngaho abantu ngo bari bafite ibyiringiro ku nyubako yabo. Aho ngaho hari amagambo reka ndebe yenda ko iyo natwayasoma twihuse. Ayo magambo yabwiwe reka tene ko twayasoma twihuse bari barakize ibyiringiro ku rusengero rwabo. Ayo magambo reka nyasome turasoma twihuse. Aho ngaho ngo bari bageze batera mu Stefano. Muri icyo cyo bagiye gutera mu Stefano, uwo Stefano ndagira ngo mbibutse ko uwo ni wa wundi we mu gutera amabuye muri mwaka 34 byabaye gusohoza ubuhanuzi bari barahawe byerekeye n'imyaka 70 imbabazi zari zibakuweho noneho babyuzuza batera mu Stefano. Ubu gutera mu Stefano we ngo yarababwiye noneho arabwira ati agera ahantu aravuga ati ubwo se we noneho batubwiye ngo ubwo Stefano baramufashe nyine ngo bamujyana bajya kumucira urubanza. Noneho ngo ubwo Stefano yahagararaga imbere reka amagambo kuri Zoom yasome neza yenda nyaboherereze neza. Ubwo Stefano yahagararaga imbere y'abacamanza umucyo w'ikuzo ry'Imana waje mu maso he. Abicaye mu rukiko bose bamutumbiriye babona ku maso ha Stefano hasa n'abamarayika. Ubwo yasabwaga kwiregura ku byo yaregwaga yatangiriye kuri Mose n'abahanuzi maze asubiramo amateka y'Abisirayeli n'iby'Imana yagiye ibakorera kandi yerekana ko uko Kristo yari yaravuzwe mbere hose mu buhanuzi. Yifashishije iby'amateka y'urusengero maze avuga ko Imana itaba mu nsengero zubatswe n'amaboko y'abantu. Mwibuke ko n'igihe cya Yeremiya muri kiragero ajya kujya mu Babuloni muri ya myaka 500 muri magana twabonye ko imyaka 500 na hafi 600 mbere ya Kristo. Noneho ahangaho ubona nyuma ya Kristo nanone cya kigeragezo cy'urusengero nanone cyari cyarababasa. None ahangaho ngeravuga ati Stefano arababwira ati iyo nyubako yanyu mwibuke bw'abahanuzi Kristo yari yavuze ko ngo ntawe irasigara rigeretse hejuru y'irindi. Mwibuke ibyarege none Kristo yaramaze kubwira abafarisayo avuga ati iyo nzu yanyu nyibasigira umusaka ntabwo uzongera kwigarukamo kundi. Ahagaravuga ngo niba hagati kugera n'abusobanuro twabonye ni ukuvuga ngo Kristo niba atari muri urwo rusengero rw'i Yerusalemu ntabwo nta kwera kwari gugiha
Kristo kuba ari hagati y'aba babiri cyangwa batatu bateranye, Kristo akaba ari hagati yabo, abo ngabo bitwa iki? Bitwa itorero ry'Imana. Ntabwo twabonye ko ntabwo ari ngombwa ko bari umubare munini, ariko murumva ko abandi ibyiringiro byabo byari byo kuvuga ngo dufite urusengero rwacu, dufite ahantu duteranira, turi ishyanga rinini rikomeye. Ariko noneho aha Sitefano ari kubasobanurira ahereye kuva kera, ahereye kuri Mose agiye ku by'abahanuzi bose arabasobanuriye, arangira ababwira ngo yifashishije iby'amateka y'urusengero, maze avuga ko Imana itaba mu nsengero zubatswe n'amaboko y'abantu. Yakomeje agira ati abayuda baramyaga urusengero, iyo ngoro yawe i Yerusalemu, kandi bumvaga basuzuguwe cyane iyo bumvaga umuntu avuga nabi urwo rusengero kuruta uko yaba avuga Imana nabi. Ahangaha zimwe mu ngero nuko umugaragu w'Imana Pawulo nawe bagize ubwa mukuru bana ngo yazanye umuntu ngo utejejwe mu rusengero, ndetse ngo ku rusengero rwabo baranditse ko ngo n'inyuguti zigaragarira buri wese, kandi mu ndimi zose bavuga ko ngo nta munyamahanga ushobora kuba wagera aha hantu n'ahera. Ariko mwumva icyo kintu no Sitefano ari kubasobanura, ari kubabwira igihe Sitefano yavugaga ibya Kristo kandi agakomoza ku rusengero, yabonye ko abantu batari kwita ku magambo ye, maze abacyaha ashize amanga agira ati yemwe abatagonda ijosi mwe, abatakebwe mu mitima no mu matwi, iteka murwanya umwuka wera. Nubwo bakurikizaga imihango igaragara inyuma y'idini yabo, imitima yabo yari yarangiritse kandi yuzuye ibibi bikabije. Yavuze ku bugome bw'abakurambere babo batoteje abahanuzi, kandi anahamya ko abo ari bo kubwira bo bakoze icyaha gikabije ubwo bahangaga kandi bakabamba Kristo. Yarababwiye ati ninde mu bahanuzi basekuruza banyu batarenganyije, bishe abavuze ibyo kuza kwa wa mukiranutsi bitari byabo, none namwe mwaramugambaniye muramwica. Ntabwo nkomeje kubasomera ibindi bikurikiyeho, nuko ibindi bikurikiyeho ngo icyo gihe ngo bazibiranyijwe n'uburakari, ngo barafata bahita batoragura amabuye, ngo bamutera amabuye, bahita bamutera amabuye, ngo nuko kumutera amabuye Sitefano ngo yarapfukamye ngo areba mu ijuru, noneho ngo atumbiriye mu ijuru, ngo akabona ahubwo ngo abamarayika bo mu ijuru, ngo akabona na Kristo bari kumurebana impuhwe n'imbabazi, kandi bamushima, babona ko mbese koko ari uwo gushimwa. Ibyo rero ngo byatumye nanone Sitefano ngo muri uko kwizera no kuba afite ibyiringiro nyabyo bishikamye, arababwira ati Mana bababarire ngo ntabwo bazi icyo bakora. Aha rero bene data ntabatinde, ntabwo gumya kujya kuri byinshi cyane, gusa icyo ahagaha numva isa nkaho ndi kurangirizaho nuko reka ndebe gato nuko ba bandi twari twamaze kubona umwanya nari kubabwira abo bafarisayo, abo ngabo Imana yari yarabahamagariye kuba inkingi n'isoko y'ukuri, ariko bahindutse iki? Abahagarariye Satani. Bakoraga umurimo wa Satani, bifuzaga ko bakora ibitukisha izina ry'Imana, bagatuma ab'isi bayibona nk'itegekesha igitugu. Ibyo nibyo Satani yabashakagaho, kandi koko nibyo bakoraga nabo. Abatambyi
bakoraga mu buturo bwera bari barateshutse ku byo umurimo wabo wasuraga. Ntibari bakirenza amaso ibitambo, ntibari bakirenza amaso ibitambo ngo barebe uwo bishushanya. Ni ukuvuga ngo ibyo bitambo byose babikoraga nubwo byago bishushanya Kristo, ariko ntabwo ari bo, ntacyo byari bikibabwiye. Mu gutamba ibitambo basaga n'abakina ikinamico. Ibyejejwe Imana ubwabyo yitoranije byahindutse ibyo guhuma ibitekerezo no kugunangira imitima. Imana ntiyari ikibasha gushyikira umuntu binyuze muri ubwo buryo. Iyi gahunda yose yagombaga gukurwaho. Niyo byari bigeze. Guko rero bene data, mureke ndangiriza ahangaha. Ubwo turabonye neza ko iki kibazo cyari gikomeye ko kandi cyari kihangayikishije. Ntabwo Imana yari ifite kongera gukorana n'abantu bameze gutyo, niyo cyatumaga igomba kubahindura ikahita ishaka ubundi bwoko. Ubwo bwoko aribwo nanone aribo babayemo bari abakristo bazira nkumwe. Ngaho rero bene data, ndibwira ko aha hantu turumvise neza, ndiga twumvise neza icyo yatubwiye itorero. Ntitukajya tureba ayo mashyirahamwe turi kubona hirya hino, ayo mahuriro y'abantu, ahubwo turebe niba abo bantu bahagaze ku ijambo ry'Imana. Ariko niyo batubwira ngo niyo mwaba muri 2 cyangwa 3, icyangombwa nuko bamugomba kuba Kristo ashobora kuba yaza akahagarama hagati yanyu avuga ati ko abo bahamanya nanjye turi ku ijambo ry'Imana. Icyo gihe umutego Satani yateze muri kiriya gihe, natwe muri gihe ntutubeho, ahubwo tugarukire Imana yacu, tugende ku ijambo ry'Imana uko byari. Nibyo nanjye basabira kandi nanjye nisabira mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Ubwo rero ndabashima mwese, ndeko nabo nkurikiye kuri Facebook. Ubwo Imana igumye bakomeze kandi bafashe. Ndumva tuzagerageza kongera ikigo, ndumva zongera kuri iki Gifaransa nabwo tuzongera tubirebeho kugira ngo nabo muzashobore kubikurikira neza. Yenda ngo twazasoma byinshi kurusha ibyo dusomye aka kanya. Ariko ndumva icyangombwa cyari kiba tugendere cyane cyo kugira ngo dushobore kuba twashobora gusobanukirwa itorero cyangwa se idini, cyangwa se iryo dini uko nabwiye. Ntabwo bafite imyumvire yabo bizaniye, kandi noneho bakaba bafite n'izo nsengero zabo. Ariko noneho Satani akagira ate, agakurura intekerezo z'abantu akaziganisha kuri ibyo zisengero, kuri abo bantu benshi cyane, kuri izo nyubako zimeze zite. Abantu baho kugira ngo barebe neza ijambo ry'Imana, ahubwo bakaba icyo kibazo bikibaguyemo. Noneho handi rero nabwiraga nti ni igihe cyo guhitamo, duhitemo itorero cyangwa se urusengero, cyangwa se nanone mu yindi mvugo tuvuge duhitemo itorero cyangwa se idini. Ni ayo mahitamo dufite bene data. Itorero ry'Imana rishingiye ku ijambo ry'Imana, nabo ngabo bakunze bose Imana yabo, bakunze ibyanditswe byera kandi bakagenda muri uwo mucyo Imana ibaha. Abo ngabo nibo bakoze itorero ry'Imana. Imana igumye kubana namwe, Imana igumye kubafasha. Ndibasabira nanjye nisara mwiza y'Umwami wacu Yesu. Mureka dushimire Imana yacu kubwo uyu mwanya n'aka kana n'imitima yanyu kuri gitegura. Data wera Bana yacu, turagushima kubw'ibyiza n'urukundo tugirira. Turagushima kubw'aka kanya, ndagushima kubwawe bene data Mana bari gukurikira ijambo ryawe kandi barushaho gusobanukirwa. Ndagusaba kugira ngo data urusheho kubafasha no gusobanukirwa neza no gufata imyanzuro kubw'ubuzima bwabo, no kureba uruhande bagomba guhagararamo kugira ngo bahagarare mu ruhande rw'itorero ryawe. Mana ngwino tuyobore kandi ugumye gutwigisha, uduhe gushikama twe gushidikanya, kandi dufate imyanzuro uko bikwiriye. Ndagusaba nk'umwana w'umuntu, ibindi byose Mwami wabona byatugira umumaro kandi bikaba byatuma tuzaraganwa n'umucunguzi wacu Yesu Kristo, ubitwongere mu izina ry'Umwami wacu Yesu, amen. Nuko rero abandi mukumye kugira isabato nziza, bahera imigisha. Ubwo tuzakomeza ubutaha.